Rozari ntagatifu ibitse ibanga rikomeye ry'ubuzima bwa Yezu Kristo. Ku buzima bw'umukristo imuhuza n'Imana, gusa ngo benshi ntibamenya agaciro ifite, bityo ugasanga hari abavuga ko ari ukwiyambaza Bikira Mariya. Usanga hari n'abatazi agaciro gakomeye afite mu buzima bw'abemera Kristo. Kuvuga rozari bikorwa abantu basenga, bazirikana ubuzima bwa Yezu kuva ataravuka kugeza arangije ubutumwa bwe ku isi, agasubira mu ijuru amaze kuzuka mu bapfuye. Benshi bakora iri sengesho neza, cyangwa se abantu bakora iri sengesho bemeza ko bahishuriwe bikomeye ibanga ryo kwemera Yezu Kristo, umwana w'Imana, babifashijwemo na mama we Bikira Mariya, wari ubitse ibanga rikomeye ry'umwana we, kuko iminsi yose yamuhoraga iruhande. Bikira Mariya wari umuzi neza, mu bukwe bw'i Kana yagize ati: divayi imaze gushira. Nyina wa Yezu aramubwira ati: nta divayi dufite. Byanditse kwa Yohana umutwe wa 2 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 11. Kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya muri iri sengesho bifite akamaro gakomeye cyane, gahuza umubyeyi n'umwana we, kugira ngo natwe tubiboneremo umugisha. Rero muri iri sengesho tuvugamo amibukiro agiye atandukanye, ay'ishavu, ayo kwishima, ay'ikuzo ndetse n'ay'urumuri. Tugenda tuyavuga iyo dukora iri sengesho, kandi niko tugenda twirukana imyuka mibi ndetse tukarwanya na bya bindi biba byaranze kutuvaho, cyangwa se bya bintu twabonaga ko bidashoboka, ibyo byose bikagenda bishoboka, ndetse ubuzima bwacu bugakomeza bukagenda neza. Rero mu buzima bwacu bwa buri munsi dukwiye kuzirikana ko rozari ntagatifu dukwiye kuyiha agaciro, ndetse tukajya tuyivuga cyane mu buryo bwo kugira ngo dukomeze dutakambire umubyeyi wacu Bikira Mariya, akomeze adusabire ku mwana we Yezu Kristo ndetse no ku Mana Data, kugira ngo tubashe kubona ibyo dukeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi, ndetse dukizwe n'ibyaha byacu, tubabarirwe, ndetse tuzagere mu bugingo bw'iteka. Ndabashimiye rero mwese tudahwema kubana mu buzima bwacu bwa buri munsi, turabakunda cyane. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, kandi subscribe kugira ngo tujye tubana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Bye bye, turabakunda cyane.